uyu mushoferi nawe yarebereye umunyegare muri televiziyo asubiye inyuma aramuseye ashaka no kurivaho aramusya agaruka imbere amwishe nkana rwose abishaka tima wa kinyamaswa ni ubugome uyu muntu n'umwicanye ntabwo ari nguye wa mbere yisheshe nabandi uyu ni umugome mubi cyane uyu ntabwo ari wa mbere yisheshe nabandi iyi manuka yabaye agana saa sita n'iminota cumi n'icyenda saa sita na cumi n'itanu kuri uyu wa gatandatu mu muhanda kigali gatuna urenze mu gasantere ka karuruma werekeza jabana ubwo ngo uyu mushoferi yabonaga uyu mwana wari utwaye igare avuye kugemura amata mu mujyi wa kigali bageze mu murenge wa jabana mu kagari ka kabuye ngo uyu mushoferi yaje kureba muri retrovisor asanga nk'uko uyu munyonzi yafasheho niko gufata icyemezo cyo gusubiza inyuma ikamyo ubundi aramukandagira amusiga ari intumbi mu muhanda rwagati ngo ubundi ava muri iyi modoka akizwa n'amaguru bamwe mu baturage babonye iyi mpanuka banashimangira ko uyu mushoferi yavuyemo akiruka bavuga ko ahanini ibikorwa nk'ibi bya kinyamaswa yakagombye kubiryozwa ngo dore ko ahanini abashoferi batwara izi modoka nini bakunze kurangwa n'uyu muco wo kwica abanyonzi basa nk'aho babigambiriye bagasaba ko ubutabera bwakagombye gukora akazi kabwo uyu mushoferi aramutse afashwe ikintu yakorerwa cya mbere bibaye ngombwa nawe bamwica ariko kubera ko uno muntu bigaragara ko amwisha abishaka amwisha abishaka ngewe maparitse moto uyu mutipe nge nabaje inyuma yafashe kuri iyi kamyo yafasheho kwa kundi bagenda bafashe y'umujya ageze hano n'umushoferi arahagarara uyu mutipe ashatse kurekura undi amurebera muri televiziyo yashakaga kumukwepera kuri uru ruhande ngo agende uriya mushoferi nibwo aribyo muri televiziyo arabona aracyari inyuma asubira inyuma ahita amugonga amuturitse uriya mutwe afashwe rero ndumva ubutabera aribwo bwabikemura ebantu kuko ni ibintu by'ubugome ibingibi by'indengakamere cyane rwose akoze n'ubundi ubwenge yari abufite kuko ataza kubugira ntabwo ari gusubira inyuma bivuze n'ubwenge n'ubundi yari abufite bwo gusubira inyuma ubwo rero iryo tabi sinzi niba ariryo rimubwira gusubira inyuma ariko rwose nta tabi yanyoye y'umuntu ni muzima wakoze ibi bintu ahubwo ni umutima wa kinyamaswa ni ubugome uyu muntu ni umwicanyi ntabwo ari uyu nguyu wa mbere yisheshe n'abandi uyu ni umugome mubi cyane uyu ntabwo ari uwa mbere yishe n'abandi iyi modoka iraje turi guhinga hano hepfo noneho araza kuko uyu muhungu niyo yari afashe ariko twebwe tonyo tarafashewe noneho araza ageze aha ngaha uyu nguyu ahita asubira inyuma noneho mu gusubira inyuma uriya agiye kuvaho ahita noneho uyu nguyu agiye kuvaho n'undi abo ipine riba ryamugezeho natwe tubona nyine bigenze uko nguko ntabwo twamenye icyabikore ntabwo twakimenye uyu mushoferi se waba wamumenye umushoferi ntabwo tumumenye ariko yambaye inuza ikabutira igeze nk'aha ngaha y'inuza y'umuhondo dore atambitse aha ngaha ahise yiruka ubu ni ubugome burenze so vurema nta piti meme sampi so nta n'umutima vurema wa kuko umutima uturitse ngiye ngeze hariya kandi se twanamubonye yari yambaye inuza agakabutura ariko noneho arajijisha asa nk'aho ari muri jogingi jasite arimo kugera so ariko vurema ibi ngibi sinzi so niba babanyoye inzoga niba ari itabi purize so nubwo bavuga wenda ngo nta mushahara bagenerwa nk'uko bajya bavuga ngo nsange salari yabo ari ntoya ntabwo ibyo ngibyo ari icyitwazo cyo kugira ngo wice abantu kubera umujinya no purize so nubwo amakosa umuntu yaba yafashe inyuma ariko umuntu dukora nubwo ngo asubira inyuma abishaka jasipizo ni wini so purize rwose twe twumvaga ko abantu kugira ngo babangaje bajye banareba niba nta n'itabi banywa nta n'ibiyoga bikakaye banywa kugira ngo abantu umwe saza bagire wa mutima basuye umuyoboye so saza waciye umuntu vurema iki gikorwa ngiki kikiri indengakamere mu by'ukuri kuko urabona uyu mushoferi natwe twese turabashoferi turatwara ariko urabona ko yasubiye inyuma aramukandagira rero ukuntu aryamye n'ukuboko urebe no ku izosi urebe n'ahantu urukweto rwe ruteretse ni ukuvuga ngo yasubiye inyuma n'ubundi aramukandagira uyu ni umutima wa kinyamaswa wagira ngo uyu muntu si umunyarwanda mu by'ukuri ibi ni ibintu by'indengakamere rwose mujye mudukora ubuvugizi mutusabire abanyarwanda batwara aya makamyo mu by'ukuri kwica umuntu nk'uyu nguyu ukamuvutsa ubuzima bwe ni ibintu birenze ni ibintu by'indengakamere ni ibintu bibabaje n'umuntu wese wagera ahantu yababara rwose mu by'ukuri reba ukuntu amwishe rwose kandi iyi modoka yari yonyine mu muhanda ntabwo ari firi yabuze nta kinyabiziga kindi cyari kiyiri imbere n'inyuma nta kindi kinyabiziga cyari gihari ni ubushake rero bihita bigaragara twebwe abashoferi dutwara bihita bigaragara ni ubushake yamwisha abishaka mubona uyu mushoferi aramutse afashwe byahanishwa iki mu by'ukuri ubwo nuko ataraha nuko tutamubonye nk'ubu twebwe tunamubonye twebwe natwe twamuhonda mu by'ukuri ahanishwa igihano gikomeye kuko ibyo kuvuga ngo wenda ngazajya ngo kuri polisi ngatange ibihumbi magana atanu ngo ngahita ataha ngo kuri konti ngo ya polisi ngatahe ngo nibyo bitwaza ngatanga amafaranga agataha
ibyo byo abagomba gufungwa n'agafungwa bakamushyira naho bakamwabaza kuko ibi ni ndenga kamere nimwe cyo kuvanga aratanga amafaranga simbura ngo igifungo ngazataye ibyo byo nta kintu nta gaciro bifite uyu ngo agomba gufungwa kuko isaga isida ibingire ni ubushake iyi manuka ibaye tureba rwose uyu munyegare yaraje akurikiranye n'iyi kamyo ahagaze nuko rero uyu mushoferi nawe yari arebereye uyu munyegare muri televiziyo asubiye inyuma aramuseye ashaka no kurivaho aramusya agaruka imbere amwishe nkana rwose abishaka uyu mushoferi arihe uyu mushoferi nyine tuje twirukanka tumwiciye iki yahise ava mu modoka arirukanka arirukanze nyine nako ntago tuzi ikibimuteye twari tuje twirukanka ngo tubaze umushoferi impamvu akandagiye uyu munyegare araducika ariruka nyine ni nk'urugomo mbese ni nk'ubugome abikoze abishaka ntago ari ibintu wenda bibaye nk'impanuka kuko abikoze abishaka murumva uyu mushoferi aramutse afashwe yakorerwa iki rwose uyu mushoferi aramutse afashwe nuko igihano cyo kwica kitakibaho ariko ubutabera bw'u Rwanda turabwizeye na rwose bazamubaze rwose impamvu yabiteye ni ashobora kuba yaba yanyoye itabi cyangwa se ari n'inzoga zabimuteye ubutabera rwose buzabimubaza umwe mu bashoferi babonye iyi mpanuka avuga ko ibyakozwe n'uyu mushoferi mugenzi we ngo ari igikorwa cya kinyamaswa ngo kandi ibi ngibi bidakwiye kuba mu ndangagaciro z'abatwara imodoka yaba akoze amakosa kuba yasubira inyuma akaba yamugonga ni ukuvuga ngo ubwo ntuza ni amakosa akoze niba yasubira inyuma akamugonga kuko niba bigaragara ko yamuriye ubwo ni ubugome abikoreye n'ubugome abikoreye rwose ntabwo yakakwiriye gusubira inyuma ngo amugonge yego birumvikana yuko n'ubundi aba bantu bo basanzwe bafata ku modoka bagafata inyuma ku modoka kandi ntabwo baba babibwiye n'umushoferi uba ashobora gukora kuri breke yakora kuri breke ugasanga noneho n'igare rikubise ku modoka bikaba ngombwa ko agwa hasi ariko asubiye inyuma akamugonga akamuca hejuru gutya yabakoze amakosa mabi cyane ntabwo natwe twabishyigikira murasaba iki nk'abashoferi abashoferi bagenzi banyu gukora igikorwa nk'iki nakwita cy'ububwa turabasaba umushoferi uwo ari we wese ko atakora ibintu nk'ibi ngibi ko abikoze yabakoze ibintu by'ubugome bukabije ni igisebo kuko birumvikana yuko ari igisebo kuko ntabwo yakagombye gukora ibi bintu ni igisebo abadukize mu bibazo twese ubwo twakoraga iyi nkuru hari hagitegerejwe inzego zitandukanye z'umutekano kugira ngo umurambo wa nyakwigendera wabasha gukurwa muri iyi kaburimbo ndetse n'uyu mushoferi abe yashakishwa kugira ngo aryozwe iki cyaha yaba yakoze mu gihe kitarenze icyumweru kimwe mu mujyi wa Kigali hamaze kuba impanuka kandi zihitana ubuzima bw'abantu zitari nke nkaho mu murenge wa Muhima nawe aherutse kubera impanuka ikomeye cyane umugenzi wari uri kuri moto agacika ikirenge aho ababonye impanuka bavuze ko umushoferi wari utwaye imodoka yamanukaga ngo bishobora kuba yari yasinziriye yakase akubita mwese si bigaragara ko mu mategeko y'umuhanda bigaragara yamugonze inyuma ntabwo yakugonze imbere uze kuko ibyo ari kuvuga ari kubeye kuko igihe wagonze ikintu kiri imbere yawe uri mu makosa mwese nta maso uba ufite cyari imbere yanjye gute tudakurikiranye se kandi uri mu ruhande rwe kandi wamugonze inyuma wakubise ni wowe banze umenye uko byagenze yajyaga mu mujyi nyemvayo indi kuvayo urumva nta mugonga gute ko warenze urugabano rw'umuhanda nashobora kugonza purake ariko abashoferi warenze urugabano ubwo tubireke noneho ni mata cyiza wowe wamusanze mu mukono we yari ari mu mukono we yavuye yari yamusanga mu mukono uriya mushoferi umotari we ntakosa yari afite na rimwe umujinya ukomeye waje kuzamura uburakari buri hagati y'abamotari ndetse n'uyu mushoferi utwaye imodoka yari ifite purake RAE 644U yatewe n'impanuka yabaye hagati y'imodoka ndetse n'umumotari wari utwaye moto ifite purake RE 387S aho moto yavaga ku Kinamba izamuka ijya mu mujyi wa Kigali nayo imodoka ikaba yavaga mu mujyi wa Kigali yerekeza ku Kinamba yaje guta umukono wayo ngo isanga moto mu mukono w'izizamuka si ukumwahuranya arakubita ubundi purake ihita itandukana na moto umugenzi wari uri kuri iyi moto twasanze akumbagaye hasi ndetse n'ikirenge kiri hafi yo kuvaho avirirana amaraso ariko abaturage bazana bande bamuzirika ku kuguru ubundi hiyambazwa imodoka isanzwe kugira ngo ibe yabasha kumujyana kwa muganga bwangu
Mugihe kitarenze iminota itanu imbangukira gutabara isi yagera bwangu ibasha kwita kuri uyu mugenzi wari urimo kuvirirana ndetse n'umumotari wari utwaye iyi moto. Bamwe mu batwara taxi moto baganiriye natwe bavuga ko impanuka zikomeje kubibasira ngaharini zituruka ku kuba batwara imodoka babasuzugura ngo bakabagonga babona ko ntacyo bavuze, ariko baheraho basaba ko akagombye kubaho ubwumvikane mu muhanda ndetse hakagira n'icyo basaba polisi. Gusa ikintu tubasaba bajye batugendera neza bumve ko natwe neje imodoka twazitwara ubu uyu munsi bazicayemo natwe twazijyamo, bajye batugendera neza nibura natwe nibabona dufite ikosa, kuko babona moto iri kwirukanka bagashaka kwirukanka nka moto kandi nibabishobora. Moto inyura ahantu hatoya ikigendera neza ikagera y'amahoro, ariko bo bakaza batubuza inzira kutambuka. Rero naho ngaho imbogamizi ziba. Ikintu dusaba polisi ni ubuvugizi mu bashoferi batwara imodoka kuko baraduhohotera cyane. Ikindi kamera nazo ntabwo bazubahiriza nkatwe bo bagenda birukanka baradusuzugura cyane abamotari. Abantu batwara imodoka iyo babonye ari nka moto nabo nubwo yayihinzira ahita kwitambika ukishakira inzira ari weho, niyo waba uri mu mukono wawe ntabwo umunyeye imodoka yemera agusanga n'umukono wawe akaba yanakugongeramo. Yari yasinze niko nanjye ndi kumva ari kuvuga ko mageze nona urebye no gusinzira ashobora kuba yari yasinzire kuko ukuntu yagendaga n'uyu musaza uyu nguyu nge nari muri inyuma nabyo byagaragaraga. We yarangaye cyane ku buryo yinjiranye motari yashatse kugonga uyu musaza ahita kubita motari. Ni ukuvuga ngo hari n'igihe abashoferi b'imodoka ari igihe batugendera nabi uvuzi nubwo wanavuze ihone we yarebye akabona ari moto ntacyo bimurebaho aba yumva ko nyine motari akanyabiziga gatoya kuvuza ihoni rwose ari no mu nzira ntacyo bimubwiye aguma akikatira kudusuzugura gusa se papi baradusuzugura cyane. Uwo wari utwaye iyi moto ashimangira ko wari utwaye iyi vatiri ngo yaba yari yasinziriye, ibyo afata nk'intandaro yo gutuma umukono we akamwahuranya. Ngerageza kuyikwepa ngaruka mu ruhande narindimo n'ubundi nsa nkaho nsubira hirya cyane ariko aranga dusanga yaratugonga. Ubwo nyuma nuko yabitewe n'iki? Ni uburangare bw'umushoferi yameze nk'uwasinziriye. Yari yasinziriye? Yari ameze nk'uwasinziriye kuko yari yataye umuhanda cyane. Ku ruhande rw'uwari utwaye iyi modoka akana ko atigeze asinzira ngo ahubwo ibi byaturutse ku burangare bw'umushoferi wa moto wagendaga akato kabonye mu muhanda. Njye ni ukubeshya rwose nitwa Siriyaka, nari nturutse kuri shike nerekeza Kacyiru hanyuma ntwaye bisanzwe biri normali twamanukaga nyine numva tubisikana njye nagendaga motari azamuka noneho motari kuko urabona uyu muhanda bisa nkaho iyo abantu bagezemo hano bagaburamo kabiri abakomeza mu mujyi bakajya iruhande rwo hirya akomeza Nyabugogo bakajya kuri left side noneho motari yabaye nk'ukwepa yakwepye ravu yagendaga ibumoso akase yinjira mu muhanda wanjye akase asubira inyuma nyine nibwo yangonze singe wamugonze rwose kandi avuga ko wataye umukono wawe ukamusanga uko huko ntabwo ari ukuri nawe twari turi kumwe mu modoka nabo babihamya si ukuri njye sinigeze n'umuhanda wanjye kandi se yataye umuhanda wamugonze kandi yakataga we akata yakase akubitaho wari uhari se mwese si bigaragara ko mu mategeko y'umuhanda bigaragara yamugonze inyuma ntabwo yakugonze imbere bivuze kuko ibyo ari kuvuga ari kubeshya kuko igihe wagonze ikintu kiri imbere yawe uri mu makosa mwese nta maso uba ufite cyari imbere yanjye gute tudakurikiranye se kandi ari mu ruhande rwe kandi wamugonze inyuma ni wowe banze umenye uko byagenze. Hakibazwa impamvu abatwara ibinyabiziga bahora bakangurirwa kubahiriza amategeko y'umuhanda koroherana hagati y'abatwaye ibinyabiziga ariko ugasanga uko bwije n'uko buteye impanuka zirimo kugenda zirushaho kwiyongera ndetse zinafite ubukana mu gihe polisi yashyizeho n'amakamera mu muhanda nka kimwe mu bituma abatwara ibinyabiziga batagendera ku muvuduko uri hejuru nubwo ubona ko bisa naho bamwe mu batwara ibinyabiziga babyirengagiza nkana. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.